Ndabasuhuje neza mwese muteze amatwi 51 TV kandi muyihanze amaso. Turabashimira kubw'ibyo mudukorera, turabashimira mwe mwakoze subscribe, turabashimira mwe mukora share, turabashimira mwe mukanda inzogera, turabakanda namwe, turabasuhuza kandi namwe mutwitaho buri mwanya mudahwema kutureba. Inkuru noneho yabaye kimomo, inkuru iri hanze kwamamara. Uyu musore muramuzi ntago nirirwa mubabwiraho cyane, sinirirwa muvugaho byinshi. Muramuzi mu mafilime, mu makomedi, muramuzi mu muziki we, ndetse no mu muziki yaramaze kugeramo, intera yaramaze gufata. Uyu musore rero nk'uko mumureba gutya, ni umusore ugaragara ko amaze kugira igikuriro, kuko uko mumureba gutya amaze kugera mu myaka ya 19. Amaze kugira imyaka 19, uwo nguwo umupira w'umutuku bamwita Mr. Lucky cyangwa se Bikoko, niryo zina yamamayeho. Ayo mazina ko ari abiri, Mr. Lucky Bikoko, niyo mazina yamamayeho. Mu mazina yamamayeho muri filime ni Emmy cyangwa se Emmanuel. Ni ukuvuga rero kuri YouTube channel y'iyi ndirimbo, ari naho basharinga ama video yabo yose. Bimaze kumenyekana ko indirimbo yo kwamamaza Kagame yari yarakoze, yari amaze iminsi afite umujinya avuga ko iyi ndirimbo itigeze ikinwa mu kwamamazwa. Ntabwo yakinwe mu kwamamaza, kandi indirimbo yabo yari yaciye agahigwa mu zindi, yari yabaye ya mbere, barayisharinga, barayaprodinga. Indirimbo bari bayigejeje ku mukuru w'igihugu na wayitaginga ku bandi. Murabizi mu bantu bose rero babahanzi, mu bantu b'abahanzi, uyu muhungu niwe muntu utarigeze ugira gahunda yo kwihenura ku bandi bahanzi cyangwa se kwiyemera ku bandi bahanzi. Ni umuntu wagiye ufatikanya na bagenzi be bakiri hasi, barakorana, benshi bamara gusa nk'abamamayeho bakamucika. Murabizi yakoranyeho n'abitwa ba Simbinyara, abitwa ba Omar Bob Juno, ariwe Omar Nyandwi. Yakoranye kandi n'uwitwa Alliance, akorana n'uwitwa Solange, akorana n'uwitwa Jizo cyangwa se Gisela, akorana na benshi cyane, harimo abenshi bagiye batandukana nawe. Gusa hari abagihari bagikorana nawe. Murabizi ko yakoranye n'umumama witwa Hawa, n'uwitwa Nyirandabaruta Sara. Abo ni abantu bose yagiye akorana nabo. Uyu muhungu nta gahunda yo kwiyemera ajya agira, ni umuhungu ucisha make kabisa, ni umuhungu utuje, aba yiturije nyine. Buri umwe wese umusabye ko bakorana barakorana, gusa inshuro nyinshi wakunda guhemukirwa. Iyi ndirimbo rero kuba yasibwe, turi kubitekerezaho cyane, hari benshi bari kubishinjwa. Rero banashinjwa kuba baraguze umwanya w'iyi ndirimbo, akaba ariyo mpamvu indirimbo yaba itaraguzwe, cyane cyane ko Mr. Lucky cyangwa se uwo tuzi nka Bikoko atakiri gukorana n'uwitwa Omar Bob Juno, kuko ntago akiri gukorana na Omar Nyandwi, kuko baratandukanye bitewe n'uko batumvikanaga nyine. Omar yashakaga kuzana ibintu by'uburiganya kuri uwo musore. Umusore rero ni umuntu nyine wicishiriza ibye bukeya akabigendamo gahoro, bo bashakaga nyine abaha password y'ibyo bakora akabyanga. Uyu muhungu rero nyine yaje kubabara cyane kubona indirimbo ye itakiri ku rubuga, itakiri ku mbuga nkoranyambaga ho yayisharinze hose. Atangazwa n'uko indirimbo itari ahita anabitekerezaho, yibuka ko n'indirimbo ye itigeze ikinwa, yaba mu karere kabo no mu murenge wabo ndetse no mu kagari. Ni ibintu rero byaje kumubabaza cyane, biramubabaza kugeza n'ubwo uyu muhungu yahise avuga ko ibintu bigendanye byose n'ubuyobozi nta kintu azongera kubikoramo,
ndetse nta n'ikintu azongera gukora kigendanye n'ibi bintu, kuko aho kugira ngo yishime nk'uko aba agiye kwishima, kandi aho kugira ngo abashyigikiye babibone, ahubwo birangira abibabariyemo. Uyu muhungu ni indirimbo yari afite ebyiri, iya mbere yo iriho ariko iya kabiri yo ntiriho, gusa uyu muhungu yababaye bya hatari. Kugeza ubwo rero ari gusaba ubufasha ngo bamukorere ubuvugizi indirimbo ye igarurwe ku rubuga, cyangwa se bamenye impamvu indirimbo ye yakuwe ku rubuga. Ese kuki ibi bintu mwumva koko mwebwe, murumva nta huriro rifite? Kuko we uramubaza akakubwira ati bifite amahuriro. Gute indirimbo itari ku rubuga kandi ikaba itarakinwe mu murenge wanjye, ikaba itarakinwe mu kagari kanjye, ikaba itarakinwe no mu karere kanjye? Ese iyo ndirimbo ni iki cyatumye banga kuyikina, kandi nzi ko bari banayitaginze kuri ku mukandida wakorewe iyo ndirimbo, iyi ndirimbo akayikunda nawe akayitaginga ku bandi? Ya ni ibintu rero abantu nyine bari kwibazaho cyane, abantu nyine bamaze kubabara bya hatari, n'abari muri yo mu mashusho y'iyo ndirimbo bababaye cyane, kuko iyo ndirimbo ni indirimbo nziza cyane abantu bari bifuje gushyigikira. Ubwo rero ya mwihangane mwe mwamufanaga, mwebwe mumukunda mwihangane, dukomeze tubihanga amaso, duse tunamusengere, kandi turebe ko ibintu byaza gucamo, kuko hari igihe wenda Imana yaza kubikora neza indirimbo ikagarurwa. Uyu muhungu ariko ya mumusengere kabisa, mumusengere agarurirwe iyo ndirimbo yiwe, turebe uko byagenda, tureke Imana yabikora neza ikamugarurira indirimbo. Muri abo mukoze cyane, kandi turabashimiye mwese mubasha gushyigikira iyi channel yabo 51 TV, mwe mubasha gukora buri kimwe ku bwabo kugira ngo murebe ko batera imbere. Turabashimiye rero twivuye inyuma, tubashimiye ubwitange mutanga. Ya iyi nkuru muzajya mukomeza kuyikurikirana kuri uru rubuga, tubabwira aho bigeze, tubabwira uko bimeze, tubabwira niba indirimbo iri guteganywa kugarurwa cyangwa se niba itaragarurwa, ndetse n'ibyo tuzajya tugenda twunguka muri iyi ndirimbo byose tuzajya tubibamenyesha, tubamenyesha uko bimeze. Uyu muhungu rero ubushize yari yabajije Meya ikibazo ati indirimbo yanjye mutayicuranze. Meya musobanura ko impamvu ari umudj wakinaga indirimbo imwe inshuro nyinshi, inshuro noneho yayikinnye ikarya umwanya w'izindi ndirimbo, amwemerera ko indirimbo izacurangwa mu murenge wabo. Uyu muhungu rero niho yari abitegereje, birangira nyine ategereje ko indirimbo yiri bukinwe, arayibura ajya kubaza umudije. Umudije amwohereza ko ari ubishinzwe w'umurenge, wari ubishinzwe amubwira ko indirimbo ziba ziri gucurangwa ziba zateguwe, baba barazitanze, kandi aramubaza se kuki indirimbo yanjye itari gukinwa. Undi rero aramwirengageza. Ni ibintu byamubabaje cyane ku buryo rwose amarira ni yose. Uyu muhungu kongera kumubwira ibigendanye n'ubuyobozi, waba ushaka guhemukinana nawe, waba ushaka gushwana nawe, kuko nta n'ikintu yakumarira mu kuvugaho ibyo ngibyo. Ya murakoze rero kuba mwadukurikiye, murakoze kuba mwadushyigikiye. Niba ukunda koko uyu muhanzi ukaba warebye iyi nkuru, kanda subscribe tubashe kumushyigikira neza, kanda subscribe, ukande share, ukande ku nzogera kugira ngo uzabashe kubona izindi nkuru zose, uzabashe kubona izindi nkuru zose imbere y'abandi. Inkuru yo kujya gucika, wo kujya ucikwa n'uko bimeze. Turabashimiye rero mwese mwabashije kudukurikira. Ciao ciao.